ubwo mu ishuri rya Kavumu TSS riherereye mu murenge wa Busasamana ho mu karere ka Nyanza bibukaga ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu mateka yagarutswe n'umunyamabanga wibuka mu karere ka Nyanza Niyitegeka Jean Baptiste yavuze ko iri shuri mu gihe cya Jenoside ryari ubucuruzi bw'intwaro zakoreshejwe mu kwica Abatutsi ibyo yaheriye hasaba abanyeshuri gusenyera umugozi umwe barwanya ingengabitekerezo ya Jenoside. Iki kigo twicayemo cya Kavumu TSS mu gihe cya Jenoside cyitwaga Forge. Mu gihe cya Jenoside cyayoborwaga n'uwo bita Ibirimo. Iki kigo mu bintu cyakoraga bikomeye n'abagira neza b'Abadage bagishinze ngo gitoze abantu imyuga. Ariko mu myuga bari bafite, mu bumenyi bari bafite, bongeyeho ubugome bacura amacumu, bacura amafuni. Abantu bakajya baza hano mu nama nimugoroba bagafata amafuni bacuze bakayabaha. Igabiro cyari ikigo cya gisirikare cyo gihe kandi cyatorezwagamo interahamwe. Bwa buhiri bwajyaga bakabwumisha neza bakabukwikiramo imisumari bukagaruka. Munyeshuri wicaye aha ntabwo hicaye kuko direkiteri yagusabye ko ubuhari. Ahubwo ni umwanya ubonye wo kwifatanya n'abandi Banyarwanda kuvuga ngo ntibizongere. Umuyobozi wa Kavumu TSS Engineer Eugene Ruzindana avuga ko abanyeshuri bo muri iki kigo batanga icyizere cy'ejo hazaza kuko bamaze gusobanukirwa ubumwe no kwimika umuco wo gukorera hamwe. Ibi bikoresho mubona ni iry'itsinda ry'abana basengera hano biguriye, ariko sekta zose zisengera hano, ndavuga kite zose zisengera hano zishobora gutira zikabikoresha. Murumva abo bantu ukuntu ari intwari cyane, nta n'umwe urasenga avuga amacakubiri hano, basenga bavuga amahoro. Tugira umwanya wo kubiganira mu matsinda, ntabwo bitugombera inama ndende kugira ngo tubiganire. Bivuze ngo muri Kavumu rero ni amahoro. Abiga muri ishuri rya TSS Kavumu bavuga ko ibi biganiro bigaruka ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi bibahaye umukoro wo kurwanya icyo cyose cyakongera gutanya Abanyarwanda. Buriya nkanjye iyo ndimo ndibuka hano mu kigo nkamenya ibyo ababyeyi bacu baciyemo n'abandi bose, bimpa cya kintu cyo kuvuga ati mu mutima wanjye ndamenya uko nzitwa muri sosiyete. Nimba byaragendaga bityo naho nanjye ngomba kubihindura, ahubwo nkabijyana muri uyu mujyo. Ahubwo nanjye muri ubwabukanisha intega nkagerageza gukora icyatuma mfasha bagenzi banjye kugera ku ntego z'igihugu, tukibeshaho nk'urubyiruko. Intwaro yo kwirinda amacakubiri, kubana neza na bagenzi banjye no gukundana, ko ntabwo waba ukundana n'umuntu ngo mugirane amacakubiri, kereka bitewe n'undi muntu, ariko rwa rukundo na wa mubano tuba dufitanye ntabwo byatuma habaho amacakubiri. Muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 hongeye gushimwa umusanzu w'ingabo zari za RPA zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Niyo Nkuru, Auguste, Radio Salus.